Shalom, shalom, ubwoko bw'Imana, nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ndagira ngo tuze kuganira umwanya mutoya cyane ku ijambo ry'Imana. Reka dusome Ibyakozwe n'Intumwa 16, dusome ku murongo waho wa 25. Ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, baririmba Imana, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzu zose ziheraho zirakinguka, iminyururu yabo bose iradohoka. Amena. Bene Data, nifuje ko tuganira gusenga Imana, gusenga Imana. Gusenga ni ukuganira n'Imana, gusenga ni ukuvugana n'Imana, gusenga kugira imbaraga, gusenga kuramanura umuriro, ukamanura imbaraga, gusenga kuza gukuraho imisozi, gusenga kuza kuridura inkiki cyangwa se inkingi, gusenga kuza gufasha umukiranutsi. Gusenga ni ingenzi ku mukristo, ni ubuzima bw'umukristo, ni ingirakamaro ku mukristo. Umukristo utagira gusenga, uwo mukristo ntabwo aba akwiriye neza, ntabwo aba yeneje condition z'umukristo. Umukristo nyawe ni umukristo usenga. Gusenga ni ukuramya. Gusenga nicyo kintu umukristo agomba kwitwaza. Reka tuvuge gusenga mu buryo butatu. Icya mbere, gusenga ni intwaro y'umukristo. Umukristo udafite intwaro yo gusenga, uwo mukristo aba asa nk'umuntu udafite icyo yitwaje, icyo arwanisha. Ni nk'umuhinzi uja mu murima udafite isuka, ukaja mu murima, ukaja guhinga udafite isuka yo guhinga. Niko umukristo udafite amasengesho ameze. Amasengesho ni intwaro izi turwanirira intambara. Elisa yarwanye intambara akoresha amasengesho. Simvuga amakuru maremare ya Elisa, ariko hari igihe bigera kumugota kandi bari bafite amagare n'amafarashi. Gehazi ababonye agira ubwoba cyane, abwira Elisa ati: "Wapfuye nk'uko Abasiriya baje kugufata." Ariko abwira Elisa, aramubwira ngo asenga Imana, abwira Imana ngo humura amaso ya Gehazi. Gehazi ahumutse abona ingabo zizengurutse Elisa zisumba iz'abo bantu. Elisa arasohoka, aravuga ngo: "Mana, humisha aba bantu baje kuntera." Uwo mwanya arabahumisha. Ayo makuru murayazi cyane. Gusenga ni intwaro y'umukristo. Nta mukristo wagira intambara atsinda, intambara y'ibigeragezo ibyo ari byo byose, intambara y'ibigeragezo by'ino si byose, udafite amasengesho. Ntabwo ubu bwenge bwatsinda ibyo bintu, ntabwo bwatsinda irari iryo ari ryo ryose. Bisaba amasengesho, niyo ntwaro y'umukristo. Intwaro, amasengesho kandi arabohora, abohora imigozi, abohora ibiboshye, abohora ubuzima, abohora. Iyo usenga ntacyo utageraho. Ubohora akazi, ukabohora abana, ukabohora urubyaro, ukabohora. Amasengesho arabohora. Paul na Sila bari mu nzu y'imbohe, barasenze mu nkingi ziranyeganyega. Mu gicuku barasenga, ngo n'izindi mbohe zirabohoka. Amasengesho arabohora. Ikigira gatatu, amasengesho. Ikigira gatatu, iyo usenga ni ugusaba gutitiriza. Hariya tubona wa mugore watitirije, ngo yagiye ku mutware aramusaba buri kenshi, agenda asaba umutware amwima, aramusaba, aramusaba ngo amurenganure, ariko ngo amare kumurembya agiye kenshi, umutware amukemurira ikibazo. Aravuga ati, Imana iravuga ngo Yesu niwe wari kubacira umugani, aravuga ngo nimba uriya mutware yararushe afasha uwo muntu wamutitirizaga, ese Imana tubwira amanywa nijoro ntiyagira icyo ikora ku bwayo? Iyo usenga ku manywa na nijoro, Imana izikora. Iyo usenga buri gihe, Imana izikora imirimo. Gusenga ni ugusaba, gusenga ni ugutitiriza, gusenga ni uguhozaho, gusenga ni ubuzima bwa buri munsi, gusenga ni ubuzima bw'umukristo. Tugomba gusenga, guhora dutitiriza, guhora tuvuga, guhora turamya Imana kugira ngo Imana igire icyo ihindura. Bene data, mureke tugire amasengesho, amasengesho yacu abe intwaro tujyana twitwaza. Amasengesho yacu abohora ibyacu, agomba kubohora ibyacu byaboshwe, agomba kubohora ziriya mpano zacu zagiye, agomba kubohora iriya minyago yose, agomba kubohora biriya byose Satani yatsikamiye. Tugomba kubohora mu izina rya Yesu. Ikindi ni ugusaba icyo twifuza, icyo dukeneye cyose tuza tugihabwa kubera amasengesho, tuza tukigeraho kubera amasengesho. Reka dusenge nk'intwaro, dusenge dusaba Imana idufashe muri byose. Reka ijambo ry'Imana ridufashe, dukomeze tugubwe neza ibihe byose. Mukomeje kubana nanjye, Evangeliste Sosthène. Imana ikomeze ibagirire neza. Murakoze cyane.